Ndagushuhuje cyane wowe ukomeje n'ubundi kudukurikira. Turacyari Jangabo. Bise nshyiraho undi muyobozi, ni perezida wa korali bayita New Hope, nibyo? Ah, nibyo. Yego, ni iya hano n'ubundi Jangabo. Benjamin, tuguhaye ikaze kuri US TV. Murakoze cyane. Amakuru, mumeze mute? Meze neza cyane, turashima Muraturusha Imana. iki Musanze? Ah, ejo bundi twabonye akavura, urabona arashyushye, tumeze neza, amajyaruguru tumeze neza Ngo cyane. igitaramo cya God's Garden cyari kimeze neza? Ah, cyari kimeze neza, narahageze, mbona ni sawa cyane. Wari urimo bavangira kabisa. N'abaye sonorisation imeze neza cyane, barishimye. Ngaho cishaho Ntekereza ko- kuburiterera abantu, ahubwo bari na hano hafi ya za Busogo, Byangabo gutyo na Musanze muri rusange, ahubwo cishaho agapuburisite. Urakoze cyane. Nk'ibisanzwe Chance, urabizi neza, tuba tubafite sonorisation imeze neza. Abantu bakeneye sound rero bagane muri Benon Studio and Electronic Shop hano mu Byangabo, dukorera imbere y'isoko, batugana tukabafasha, nta kibazo. Akanimero niko kaba gakenewe. Ni 078 106 223 9. Hanyuma korali yanyu New Hope ni korali imaze igihe kingana gute? Se ibikorwa mufite hanze ni ibi? Korali New Hope tumaze ni imyaka 8, ni uwa munani turimo. Ibikorwa rero dufite, turi gukora cyane, turi gutegura igitaramo mu kwa munane. Ni igitaramo dushobora kuzatumiramo The Way of Hope. Igitaramo kizaba ari imbaturamugabo. Tuzaba dushima Imana ibyo yadukoreye bigiye bitandukanye, kandi tunitegura gushyira indirimbo iri live, live concert. Ni indirimbo rero turi gutegura cyane. Ntekereza ko bizaba bisobanutse cyane. Wari uvuze ko mufite indirimbo zingahe hanze z'amashusho? Abo hanze dufite indirimbo 6 hanze kuri New Hope Family Choir Byangabo CDA. Ubwo rero turateganya gushyira izindi hanze. Okay, mukaba noneho muri gutegura live izo ndirimbo, kuzikora live? Kuzikora live. Ni igitaramo kizaba mu kwa munane muri vakansi, ko korali yacu tugira n'abanyeshuri. Urumva ko ni urugendo rukomeye cyane kandi bisaba kugira ngo Niyo Hope ubu muri bangahe abajya kuri stage? Aha kuri stage ubu hajyaho abaririmbyi 30, ariko iyo turi muri vakanse tuba turi nk'abaririmbyi 40, 45. Yego. Hanyuma rero dusoza, ni iki wabwira abakunzi banyu babakurikira kuri YouTube channel n'abakurikira platform zose za US TV? Ya, abakunzi ba korali New Hope Family Choir hano Byangabo, icyo twababwira ni uko bakomeza kudushyigikira mu masengesho, badusengera. Abadukurikira ku mbuga nkoranyambaga twabasaba ko bajya kuri YouTube bakandikamo New Hope Family Choir, bagakora subscribe, share and comment, maze bagakomeza kudutera inkunga binyuze muri ubwo buryo. Mwe ni YouTube gusa mukoresha cyangwa hari n'izindi mbuga nkoranyambaga? Dukoresha na TikTok, na TikTok. Hose amazina namwe? Yose namwe, New Hope Family Choir. Ariko hari n'indi New Hope yo ku Kibuye, ubwo ntimuhuje amazina. Galilaya. Irahari, ndetse n'ahandi Musanze Galileya hari n'indi duhuje izina. Niyo mpamvu twongeraho Byangabo. Okay, Byangabo. Yes. Good. Turi kumwe rero, mukomeze kugira ibihe byiza, Benjamin. Bakoze cyane.